bakunzi ba Judgment Truth Victory, ndabasuhuje. Ubuntu n'amahoro bikomeze kubana namwe. Njyewe nitwa Urinzwenimana Faustin, aho mbagezaho gahunda ya Soma Bibiliya. Muri ino gahunda nababwiye ko dukoresha Bibiliya eshatu: Bibiliya yera, Bibiliya ntagatifu ndetse na Bibiliya y'Icyongereza yitwa Holy Bible King James. Rero nakurarikira gukora subscribe kugira ngo ibiganiro dutegura bijye birushaho kukugeraho. Hanyuma wagira inyunganizi cyangwa ikibazo ugakanda muri komenti, hanyuma ukarushaho kutwunganira. Wakumva ubikunze ugakora kuri like. Rero muri makeya munyemere mbere yuko dukomeza tubanze dusenge. Mana yacu, Data wa twese, turagushimye turaguhimbaje kubera ko utwitaho, izina ryawe rishimwe. Uyu mwanya tugiye kumva ijambo ryawe, ubane natwe utuyobore mu izina rya Yesu, amen. Rero bakunzi ba Judgment Victory Truth, muri ino gahunda ya Soma Bibiliya duhereye mu isezerano rishya, aho uyu munsi tugeze muri Matayo igice cya 3:6. Ahangaha ni muri Bibiliya yera. Baratubwiye ngo ababatiriza mu ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Ababatiriza mu ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bagize bate? Bakoze. Ni ukuvuga ngo muribuka neza yuko Yohana yababwiye ngo nimwihane. Bari kwihana, bamwe bavuga ibyaha bagize bate? Bakoze. Muri Bibiliya ntagatifu batubwiye ngo iki? Muri Bibiliya ntagatifu muri Matayo igice cya 3:6 bakabatirizwa nawe mu ruzi rwa Yorodani, uwo ni Yohana, babanje kwiyemeza ibyaha byabo mu ruhame. Kwiyemeza, bamaze kubyemera. Urumva barabyaturaga. Rero aba bamaze kwihana, bamaze kumva icyo Imana ibabwira, bariyemeje bemera ibyaha byabo, hanyuma barabatizwa. Then the Holy Bible King James Version, Matthew chapter 3 verse 6, and were baptized of him in Jordan, confessing their sins. Rero abumva Icyongereza murimo murumva rwose ko ahangaha rino jambo ryakoreshwa confessing, ni ukwatura, ni ukwemera ibyaha byabo, hanyuma bakabatizwa. Muri Bibiliya yera tugeze mu itangira igice cya 3:4. Iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa. Muri kumva, inzoka imaje kubwira Adamu na Eva ati gupfa ntimuzagira mute? Ntimuzapfa. Hanyuma se abantu koko ntibapfuye? None se ibyiringiro by'ahazaza ni ibihe? Muri ahangaha ni muri Bibiliya yera. Bibiliya ntagatifu batubwiye ngo iki? Inzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa. Iyi mirongo rwose murumva ko ihuye. Hanyuma rero nakora cyo gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tugendana umurongo ku murongo nk'uko nabigusezeraniye, aho dukoresha zino Bibiliya uko ari eshatu. Then the Holy Bible King James Version, Genesis chapter 3 verse 4, and the serpent said unto the woman, ye shall not surely die. Ahangaha abumva Icyongereza murimo murumva rwose yuko amagambo ari muri iriya mirongo yabanje muri Bibiliya yera ndetse na Bibiliya ntagatifu birahura rwose na Bibiliya y'Icyongereza. Rero murakoze, Uwiteka akomeze kubana namwe, kandi ibi bintu Satani yabwiye Eva cyangwa abakurambere bacu turaje tuzarushaho kubisesengura, tuzareba icyo Uwiteka adushakaho uyu munsi. Rero reka nkwifurize kugubwa neza, Uwiteka akomeze kuguhamagara mazima, akubere byose mu byo ukora, kandi akurinde, akubere byose, akubere amajya n'amaza, kugira ngo mu nzira zawe zose unyuramo urushaho guhirwa. Munyemerere dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, izina ryawe rishimwe. Uyu mwanya tumaze kumva neza icyo abantu wababwiye ngo bihane, ndetse tubwiwe n'uburyo Satani yashutse abantu akoresheje ikinyoma. Twishyize mu biganza byawe kugira ngo turusheho kurwa nawe. Komeze kutubera byose ndetse no kutuyobora byose, tubisabye twizeye ko utwumvise, mu izina rya Yesu Kristo, amen.